murabona yuko nababwiye mu Kinyarwanda kuba ntangiro nuko ndibwigishije mu Kinyarwanda. Amen. Haleluya. Amen. Ndagira ngo mufate Bibiliya yanyu murebemo Itangiriro igice cya 28, chapitre 28. De verset 10, Itangiriro, c'est Genèse, chapitre 28, verset 10 jusqu'au verset 15. Je vais lire. Yakobo ava Berisheba agenda yerekeje i Harani, agera ahantu araharara buracya kuko izuba ryari rirenze. Yenda ibuye mu mabuye yaho araryisegura, aryamaho, arasinzira, ararota. Abona urwego rushinzwe hasi kugeza ku mutwe mu ijuru, abamarayika baruzamuka bakarumanukiraho. Kandi Uwiteka yarahagaze hejuru yarwo, aramubwira ati, ndi Uwiteka Imana yawe, Imana ya sogokuru Aburahamu, Imana ya Isaka. Iki gihugu uryamyeho nzakiguha ubwawe n'urubyaro rwawe. Urubyaro rwawe ruzahwana n'umukungugu wo hasi, uzakwira iburengerazuba n'iburasirazuba, n'ikasikazi n'ikusi. Kandi muri wowe no mu rubyaro rwawe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Dore ndi kumwe nawe, nzakurinda aho uzajya hose, kandi nzakugarura muri iki gihugu, kuko ntazagusiga ntarakora ibyo mubwiye. Haleluya. Ndakomeza mufate igice cya 30 kurikiye kuva ku murongo wa 25 kugeza ku murongo wa 43. De 25, chapitre 30, verset 25 jusqu'au verset 43. Nuko Rachel amaze kubyara Yosefu, Yakobo abwira Labani ati, nsezerera ngende njye iwacu mu gihugu cyacu, mpa abagore banjye n'abana banjye nagutenderagaho nigende, kuko uzi gutenda nagutenzeho. Labani aramubwira ati, icyampa nkakugiriraho umugisha, kuko nahanuye yuko ari ku bwawe Uwiteka yambereye umugisha. Ati, nsha ibihembo nzaguha nzajya mbitanga. Aramusubiza ati, uzi ko nagutenzeho, kandi ko amatungo yawe yabaye nyaragira, kuko ayo wari ufite ntarazi ari make, none yarororotse aba menshi cyane. Uwiteka yaguhaye umugisha aho naganaga hose, none nzabona ryari ibitunga urwanjye rugo. Aramubaza ati, nzaguhemba iki? Yakobo aramusubiza ati, ntacyo uzampera, ahubwo nunkorera iki, nzongera nguragirire umukumbi murinde. Uyu munsi ndaca mu mukumbi wawe wose, nguremo intama z'umugono zose, n'iz'ibitobo zose, n'intama z'ibikara zose, n'ihene z'ibitobo n'iz'ubugono. Izimeze zityo zizaba ibihembo byanjye. Gukiranuka kwanjye kuzamburanira gutya, hanyuma nzakwitegereza nuza kwitegereza ibihembo byanjye biri imbere yawe, ihene yose itari ubugondo cyangwa igitobo
n'intama yose itari igikara nizimbonekaho uzazita inyibano. Abantu baramusubiza ati nkunze ko byaba nuko uwo munsi arobanura imfizi y'ihene y'ibihuga n'inyagazi z'urugondo n'iz'ibito zose, ihene yose ifite ibara ry'umweru n'intama z'ibikira zose aziha abahungu be. Haleluya. Niyo wagira ute Imana yatangiye gutanga umugisha, Imana iba yavuze ntagiye. Hagati yabo na Yakobo ahashyira urugendo rw'iminsi 3. Yakobo aragira imikumbi y'abandi isigara. Yari yavuze ati ngiye gutoranya, ndaragenda kuramo bya bindi agiye gutoranya abiha abahungu. Yakobo yenda uduti tw'imirebeni tubisi n'utw'imiruzi n'utw'imyurumoni adushishuraho amabara maremare asa n'imisengo agaragaza umweru wo kuri two. Ashyira uduti yashishuye ku bibumbiro ku mabuga aho imikumbi iri bunywere. Zarinda uko zigiye kunywa, imikumbi yarindiraga imbere y'utwo duti zikabyara iz'ibihuga n'iz'ubugondo n'iz'ibito. Yakobo akarobanura izivutse, akerekanya izo umukumbi wa Labani n'iz'ibihuga n'iz'ibikara, agashyira imikumbi ye ukwayo ntayiteranye n'iya Labani. Kandi uko inziza zo mu mukumbi zirinze, Yakobo yazishyiraga twa duti ku bibumbiro imbere y'umukumbi kugira ngo zitegera hagati yabo, ariko izaba mbi ntadushyireho, bituma imbi ziba iza Labani, inziza zikaba iza Yakobo. Uwo mugabo agwiza ubutunzi cyane, agira imikumbi myinshi n'abaja n'abagaragu n'ingamiya n'indogobe. Bukeye Yakobo yumva amagambo y'abahungu ba Labani ko bavuga bati ibyari ibya data Yakobo yabimwatse byose, kandi ibyari ibya data niho yakuye ubutunzi afite bwose. Yakobo abona yuko Labani atakimureba nk'uko yamurebaga mbere. Uwiteka abwira Yakobo ati subira mu gihugu cy'abasogokuruza muri bene wanyu, nanjye nzabana nawe. Se mushobora guha Imana icyubahiro. Haleluya. Nimwicaye. Uyu mugabo Yakobo twese turamuzi, ni mwene Yosefu, yavutse ari impanga hamwe na Esawu. Baravukana, ariko abanje kuvukana Esawu, Yakobo arakurikira, bavuga yuko ari we ucura, ariko bavukiye. Amen. Hanyuma bamaze kuvuka barakura, se yarashaje, kubera gusaza arahuma, amaso arapfa. Icyo gihe nta za rinete zabagaho, gusaza buragenda, ntibamuhaye za rinete z'abasaza. Haleluya. Hanyuma ahamagara umuhungu ati ndumva ngenda nsaza, nshobora gupfa mu kanya kaza kuza, genda ujye guhiga, ugende wice inyamaswa, hanyuma uzuyibage untegurire ibyo kurya byiza nkunda, nindangiza nguhe umugisha.
bene data avuga ibyo byose umugore we Rebeka abyumva, ari we nyina w'abo bana bombi. Ariko muri abo bana bombi yakundaga cyane Yakobo, kuko Yakobo yamufashaga akazi. Undi Esawu yari umuntu uhiga, yari umuntu ujya gukora ibyo abahungu bakora, agasohoka akagaruka akazana imihigo, akazana ibintu byinshi. Ariko Yakobo we yarazi guteka neza, ariko Yakobo we yarazi gukubura, ariko Yakobo we yarazi ikintu cyose nyina agomba gukora, yarakizi, yarazi ibyo kurya sakunda, yarazi ibiryo nyina akunda, yarazi isuku nyina akunda. Nyina aravuga ati biriya bintu bavugiye ku mwana wanjye mukuru ndashaka ko biba ku rugo. Haleluya. Bene data babyeyi, igihe murera abana banyu ntimukarere umwe akurura hariya undi akurura ahangaha. Dufite abo dukunda n'abo tudakunda cyane. Icyo kintu ni ikintu kigabanya umuryango, icyo kintu ni ikintu kigabanya urukundo mu bana no mu babyeyi. Ni ukuvuga yuko mutaba mushyize hamwe, kandi ibyo byabaye na n'ubu ngubu muri iki gihe cyacu biracyaba. Haleluya. Birahaba cyane cyane. Umwana ukazavuga ati ngewe mama ntiyangunda, ngewe data ntiyangunda. Murano ubuhamya hariya muri televiziyo bavuga ati kubera data ni gutya nabaye, kubera mama icyo cyatumye mbani. Cyo mukora attention ku bana banyu murera, mubahe urukundo rumwe, mubahe ibyo bakwiriye bimwe, kugira ngo umunsi batazavuga ati ngewe mama yaranyangaga, ngewe data yaranyangaga. Haleluya. Biba bityo noneho barateka simbitindamo cyane. Yakobo ajyana ibyo kurya, nako nyina araza aramubwira ati numvise ibyo ugiye kuvuga, ariko niyo ushaka kubona umugisha genda utegura ibyo kurya maze usire so aguha umugisha. Ese mama urashaka gutuma data mvuga? Mukuru wanjye afite ibyoya ku maboko, njyewe nta byoya yagira. Igihe aza gutanga umugisha araza gukorakora, nakora ku kuboko asanga nta byoya bihari, avuga ati urabeshya, ntabwo uri imfura yanjye. Undi ati wowe genda ukora ibyo nkubwiye, ibisigaye ndabyikorera. None se bazamvuma? Ati umuvumo bazakuvuma uzangwe. Position, arafata position y'umwana uwe w'imfura ye kugira ngo aye ukurikiye umugisha. Wavuga yuko uwo mwana yavuye ahandi, yavutse ahandi, nyamara nawe yavuye mu ndani. Haleluya. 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 Amen. Nuko Yakobo arabikora, ariko yifitiye ubwoba, atinya, ariko mama yabivuze nta kundi. Nuko aritegura, arangije afata rwa ruhu, arasatagura rwa ruhu rwa ya hene abaze, arumurambika ku kuboko, arumwambika rubisi, ajyana ibyo kurya kwa se. Samukozeho asanga afite ibyoya, ndetse afite ibyoya byinshi, aravuga ati bya byoya byarakuze, naho ni ibyoya by'ihene. Haleluya. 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 Bene data, tugomba guhunga gushyira abana bacu mu kinyoma, gushyira abana bacu mu manza, gushyira abana bacu mu rwangano kugira ngo bazangane. Tugomba kubarinda kwangana igihe bakuze, ariko si byo Rebeka yakoze. Rebeka ibyo ngibyo yari afite icyo agamije. Aragenda, Sararya ari impumyi, ati aravuga ati ariko ijwi ndumva ari irya Yakobo, ariko umubiri ndumva ari Isayi. Biramuyobera, ni umuntu utakibona. Haleluya. Haleluya. Arangije Isayi aza kuza, aza yiruka avuye guhiga, arabaga, ateka neza kugira ngo se aze kurya amuhumurije.
aragenda ashyiriye se ati dawe byuka urye nurangiza umugisha naturinde kandi ko hari undi waje ahangaha akambwira ko ari wowe none se wowe bigenze bite ati nta wundi nigeze nagiye guhiga none naje kuko wari wabimbwiye natetse ati murumuna wawe rero umugisha wose yawutwaye ariko mbere yaho ngaho akaba yaratanze ubukuru bwe nawe ashonje Yakobo kari akantu k'akaryarya akantu kambiringabiringa kazi kubeshya kazi gutwara ibintu by'abandi. Haleluya. Aravuga ati mbone yuko kuva kera igihe yanyakagwa abonye ashonje aravuga ati mbi ibyo kurya ati kugira ngo ibyo kurya mu bukuru bwawe. Undi umwana aravuga ati ukuvuga ngise ushobora kubutwara aho ndabugwaye ibyo kurya aho yuko ururimi rwacu icyo tuvuga icyo kitubaye. Ntugatanga ubukuru bwawe, ntugatanga ikintu cyawe ngo ni ibintu byo gusetsa, ngo ni ibintu ngo ntacyo bishobora kuntwara. Iyo wavuze uba wavuze. Biragenda na nyina ntiyarabizi ariko biramukurikirana kuko ari byabaye ibyo yatuye bene data. Haleluya. Aragenda ararakara ati reka data apfe nzamwica. Nta kintu ndebe yuko muzajya nyina byumvise ati hunga jya kwa musaza wanjye jya kwa nyokorome isa byumvise nta kundi yari yaranje gutanga umugisha ati abana ndabiciye abana banjye bagiye kwicara ati byuka kare genda ubu ni mugoroba genda ubungire kwa nyokorome iriya muri Mesopotamia niho tuturuka kandi uzarongora umukobwa wabo ntukarongora umukobwa we genda. Yakobo aragenda ageze mu nzira bumwiriraho. Haleluya. Tukunze kubiririmba ngo nindota mbaye mu mwijima nzarote nka Yakobo. Yakobo aragenda ageze mu nzira ananiwe arambika umusaya ashaka ibuye arambikaho umusaya arasinzira. Kwa gusinzira arota urwego rugera mu ijuru. Haleluya. Yakobo yari yakoze icyaha, yari yabeshya se kandi se ashaje, yarapfuye amaso adashobora kumenya uwo ari we. Arabeshya abatanya na nyina barabeshya, ariko Yakobo umutima we ndibwira ko yicuza ati ibintu ntabwo byanturutseho Mana, ibi bintu biturutse kuri mama, nabikoze nibyo nigihe wabikoze ariko ni mama wabimbwiye. Arabyicuza niko nibwira kuko yataza kubyicuza yataho umuntu wegereye Imana ntibe yarakubonekeye. Imana ntikorana n'abanyabyaha, ariko iyo usabye imbabazi ngo yange icyaha ariko igakunda abanyabyaha. Haleluya. Imana iramubabarira ndetse kugira ngo umwege ko mubabariye dore ndi hano. Imana iramubwira iti nizi Uwiteka ayimusubiramo ya magambo yabwiye Aburahamu sekuru ati narabibwiye sogokuru wawe nawe kandi mbigusubiriyemo niwe ugiye gukora bya bintu nasezeranye. Haleluya. Ati ndi Imana ya sogokuru wawe Aburahamu, ndi Imana ya so Isaka, ariko none ubu utakuryamyeho ndabuguhaye n'abawe bose. Haleluya. Yakobo ntiyabyumva. Ati kandi abana bawe bazanganira n'uyu mukungu kuri kubita. Uzagenda igihugu ugiyemo tuzaba turi kumwe, nzakurinda kandi nzakugarura. Haleluya. Imana yacu irinda amajya n'amaza. Iyo wemeye ukaba mu Mana, iyo wemeye ugakorana n'Imana, Imana ntikwibagirwa. N'igihe hagize ikintu kumva hari ikintu gicecetse, Imana ibiraho iruhande rwawe niyo utayibona niyo utayumva. Haleluya. Bene data dushakishe. Reka
mbere yo gukomeza mbanze mbabwire umutwe w'ijambo. Utuye muri Kristo ibyo akoze byose biramuhira. Utuye muri Kristo ibyo akoze byose biramuhira. Ukora ku kintu kikaba cyiza, ugakora ku kintu kikaba cyiza, ibintu byose ukagenda ugatunganya, ukabyara abana bawe ntibarwara, ukabyara abana bagakura neza, ukabyara abana bakiga bakumva byose. Kuko utuye muri Yesu. Nimugashake kuva muri Yesu. Icyo gihe Yesu ntiyarariho, icyo gihe Yesu yari ataraza, ariko Yakobo yari yarakoze ibi byose, ariko igihe Imana imubwira iti ndi kumwe nawe, arafata ntiyareka. Yegera Imana ati sinkuvaho, niyo haza umuyaga umeze ute sinzakuvaho. Haleluya. Arangije arabyuka ashimira Imana ati naryamye ahangaha ahantu nahera cyane. Haleluya. Afata ibuye akora ikimenyetso kivuga ngo ahangaha niho Imana yabonekeye, niho Imana yayibereye amasezerano. Iyo ubonye amasezerano y'Imana uba ubonye ububasha, uba ubonye imbaraga, uba ubonye ubushobozi. Nta kintu kigushobora kereka ubwawe wisubiyeho ukibagirwa Imana. Si ukuvuga yuko utazahura n'amakuru, si ukuvuga yuko utazahura n'ibintu bikomeye, si ukuvuga yuko utazahura n'ibikubabaza cyangwa ibikukura mu Mana, ariko ugomba guhagarara ukavuga uti nta kizakura ahangaha, sinzahava. Haleluya. Ngo aragenda noneho arakomeza urugendo, aragenda agera aho ngaho muri Harani, aho Labani yari atuye. Ahageze ahura n'abashumba. Ese mwabashumba mwe mwaba muzi umugabo witwa Labani? Ati tumuzi. Ni atuya ni muzima, arakomeye, ameze neza. Ati rwose. Bati ndetse dore n'umukobwa we nguriya ariho arazana imikumbi yaje kuyishora, umukobwa we witwa Rasheli. Haleluya. Wa mukobwa aramukunda. Haleluya. Akunda mubyara we. Haleluya. Araza hageze aramuramutsa, aramwibwira ati ndi mubyara wawe, ndi umwana wa nyogosenge, ndi umuhungu wa Rebeka. Najyaga numva babavuga nibyo kuri koko, ni witwa ati nitwa Yakobo. Bararamukanya, aramusoma ati rero wowe ndareba watangiye gushora izi hene n'intama, ngewe ngiye kubwira data na musaza wanjye yuko waje. Amusiga akora, amusiga ku kazi, ariruka cyane, amasiga Imana, ariruka, aragenda agera mu rugo. Ati papa, musaza ati umwana wa Rebeka turi kumwe niwe nsigiye intama, niwe usigara aziragiye. Sati uwo mwana rero ni amaraso yacu, uwo mwana ni umwe muri twe, uwo mwana ni kimwe nawe, reka tujye kumureba. Bagenda biruka, babona Yakobo, baramuhobera cyane, baramubwira bati uri amaraso yacu, uri iwawe, uri iwanyu, ntugire icyo wikanga. Haleluya. Iyo uri kumwe n'Uwiteka, niyo bari hari opposition, ariko umara kubona ko kuramutsa, nta mefiance, nta kukureba nabi, baramwakira, barataha. Bageze iwabo, bageze mu rugo, baramushima uko yashoye ihene, uko yashoye intama, uko yazihaye amazi. Arababwira rero bati tuganire, ahangaha buri muntu wese afite akazi ke, buri muntu wese arakora, niko tumeze. Ati nibyo, uriya mukobwa twari twaramushyize muri ziriya hene n'intama kuko nta wundi twari dufite, niwe mutoya muri bo. None rero wowe n'uyeho nawe twabonye wabigize neza, none n'ubundi ni wowe bikomeza. Komeza uragire ziriya hene, komeza uragire intama. Ati nta mahane. Atari Labani yari umuntu w'umunyabwenge. None se kugiye kuziragira, ariko zingoma ahubwo igihembo, ugomba guhembwa. None se urashaka ko guhembwa? Ati jyewe
nabonye Rasheli numva mukunzi, uzabyumve Rasheli. Ndashaka kurongora Rasheli uriya wanyakiriye wa mbere kandi ngo yari mwiza cyane. Ati nta problem, nibyo ngibi genda ukora imyaka 7 zamugo. Agiye ku kazi, atangira akazi, arakora imyaka 7 siyo warose yabonaga igenda iguruka cyangwa se igahagarara kubera yuko yashaka kubana na Rasheli. Imyaka 7 ishize asanga sebukwe ati rero none se myaka 7 yageze, ati yageze nyine ko nshaka kurongora ati rwose tugiye gukora umunsi mukuru. Ngo bakora umunsi mukuru, bahamagara abaturanyi, bahamagara abantu bose bati mwese nimuze mubyine, nimuze murye, nimuze munywe, uyu munsi turashyingira umukobwa wacu. Habaye nijoro baramuhekera bamushyira mu kureba. Hariya nta matara nta kwatsa. Nta imyeri yari hari nk'iyi, hari umwijima. Wenda bakoze uko bashoboye mbese kugira ngo bataza no gucana urumuri. Ati dore umugore wawe ati uri kureba. Ati nibyo, arishima. Yegera umugore we. Buracya mu gitondo ngo Leya mukuru wa Rasheli ngo ntabwo yari mwiza gitu, ariko yari afite amaso meza. Haleluya, amaso y'inyana niko bikinyarwanda. Ngo rwose yarakurebaga ukinaga. Haleluya. Ngo noneho avuga ati yagira amaso meza, Rasheli ni mwiza kandi niwe nashatse. Kandi ubu ngubu twarya indabigenzana asubira kwa Seba. Ibyo wakoze kuna kubigusha Rasheli. Ati niwe washakaga. Ino hadufite umuco nibyo utabajije, umuco uvuga ngo ntabwo dushobora gushyingira umukobwa muto umukuru akira. Icyo cyatumye tumuha. Ariko nuriya wa kabiri ni uwawe, niwe ushaka indi myaka 7 umporere uzamuka. Yakobo agomba kuba yaratekereje ati bigezeho, ariko yibuka yuko ari kumwe n'Uwiteka. Haleluya, haleluya. Ushobora kugenda ubashatse akazi, naguye ngo utashatse akazi, yahagera bakamuha ikintu atishimiye, akavuga ati suku nguku bisuku mwana wambwe suku amasezerano. Ariko yaravuze ati nzi yuko Uwiteka azabihindura. Haleluya. Uwiteka azamba Rasheli ajya ku kazi. Imyaka 7 arongera arayikora. Imyaka 7 arayemera. Yemera Leya barabana, ariko aravuga ati na Rasheli si niwe nashatse niwe nakunze sizabure. Haleluya. Imyaka 7 ibubusa kuko yakoraga avuga ati Rasheli yashoraga ihene Rasheli, yakurikira yinda yishoye Rasheli, yagira n'icyo Rasheli, yumva yatekereza yaryama Rasheli. Avuga ati Rasheli umunsi we tuzabana. Haleluya. Ari byabaye ibimpamu arongora Rasheli. Amaze kurongora Rasheli mihaba ikibazo. Sukuvuga yuko kuba uri kumwe n'Uwiteka probleme itazabaho. Rasheli yabyara, ariko rero arabyara. Abyara umuhungu, abyara abahungu 4. Agejeje kuri 4 Rasheli aramubwira ati ko nanjye nshaka kubyara Yakobo, kuki utambyarira? Ati se ndi Imana? Sibishoboye. Icyo nshoboye ndagikora, ariko sinshobora kuza umwana wo gushyira mu nda. Ati noneho ubwo utabishoboye bari bamuhaye umuja. Ati giye dusanga uriya muja umubyare w'umwana, uwo mwana azamuwaye. Ibyo ntabwo binaniye, biranyoroheye cyane. Aragenda asanga wabo amubyaraho umuhungu, arongera amubyaraho umuhungu. Leya ati mwahagaritse ibyo ubwo ntiyarakijya ntabwo yarakijya kwa Leya, yarasigaye yibera kwa Rasheli n'umuja. Haleluya.
nuko bimeze, ararakara. Arakati nanjye wahagaritse ibyara ryanjye, ariko noneho nanjye njya kumuja wanjye. Nawamuja amubyarira abahungu babiri. Kwa Leya yababaye abahungu 6. Haleluya. Kwa Rasheli abahungu babiri babyawe n'umuja we abo ngabo. Mbega akababaro. Arongera asubira kwa Rasheli, Yakobo. Hanyuma bukeye Rubeni agenda ajya gushaka imbuto za furuwi, arasoroma, arazana hanyina nyinshi cyane. Rasheli azibonye ati, Leya, ushobora kumva kuri izo mbuto umuhungu wawe yakuzaniye? Hagarara aho ngaho, wampaye umugabo, none urashaka kuntwarira n'imbuto umwana wanjye yanzaniye? Ati no. Ati noneho ndamubwira ase kurara iwawe. Ati aho ngaho turumvikana. Fata. Yakobo ataje avuye kuragira, azabazana ati se biti. Leya bamutegera mu nzira ati uyu munsi uri uwanjye. Rasheli yambwiye ko ugomba kurara iwanjye. Rasheli n'ibyo biti nari ntaho kwa Leya. Agezeyo amubyara umwana w'umuhungu, arongera abyara undi mwana w'umuhungu, arongera abyara umukobwa, Dina. Haleluya. Abahungu bari 6, agize n'abumuja hamwe n'abo abyaye abahungu 8 n'umukobwa wa 9. Rasheli ntarabyara. Rasheli ati, Mana ubaho, Mana y'umugabo wanjye, uri hehe? Imana iramwibuka, imuha Yosefu. Haleluya. Iyo hamye mu Mana, Yakobo yakomeje kuba mu Mana, ntabwo yihakanye, ntabwo yahindutse, yakomeje kuba mu Mana. Abonye Rasheli abyaye, ati ni igihe cyanjye cyo gutaha. Haleluya. Icyo nari nategereje, nashakaga yuko Rasheli abona umwana, none abonye umwana, undi afite benshi, ariko umwana wanjye Yosefu tugomba gutaha. Haleluya. Ajya kubibwira Labani ati rero, Labani, igihe cyanjye cyageze cyo gutaha, ugomba gusubira iwacu mu gihugu cy'ababyeyi banjye cya sogokuru. None rero nje kugusezeraho, ndagusaba ngo umugore abagore banjye, ndagusaba ngo undekere abana banjye, ndagusaba ngo undeke ngende. Undi ati ntabwo ntibishoboka, ntiwagenda ntongeye ngo nguhembe. Niba ushaka wahama ngaha ugakora ukaniye icyo ushaka cyose, ndakikora. Ariko haleluya. Yakobo ati nicyo ndashakaga. Ati rero nta kindi gihembo nsaba, undeke. Ndashaka muri ziriya mikumbo yawe ihene yose ifite ibara y'ubugondo, y'ikibamba, ibara ryera n'iryirabura, ibara ry'igihogo, iyo hene ni izaba yanjye. Nyamara icyo gihe zari nkeya cyane, zimeze ziri. Ati ni izaba yanjye. Ndabona bikwiriye. Genda ubigire. Azabigeraho ate n'umukumbo wose ayo mabara n'uduhene dukeya. Natwo abyumvise aravuga tugomba gutangira kuri 0, ntabwo utangira ku zari zirimo. Aragenda Labani atoranya muri ya mikumbo yose ihene yose y'ibara, ayikuramo aziha abahungu. Yakobo ngaho utangire yaziro ugere kuri bya bindi wavuze. Yari nyirarume. Mu Kinyarwanda hari umugani uvuga ngo nyokorome akuma kurora. Haramurumye. Haleluya. Haramurumye. Noneho Yakobo ati ntacyo, kiyewe ndi kumwe n'Uwiteka, ntabwo naje jyenyine,
sinaje muri iki gihugu cya Arani muri Mesopotamia, ntabwo naje jyenyine, naje nzanye n'Uwiteka. Haleluya, naje nzanye n'Uwiteka. Ndashaka kubwira umuntu udafite umwana, niba udafite umwana, kuva none genda ujye gufungura konti. Haleluya, ndabibabwira ntawe ufungure konti, utangire gushyiramo amafaranga azaha umwana wawe kwiga. Mana, naremye konti kuko nzi yuko uzansubiza ugiye kumpa umwana, none rero naremye konti kugira ngo yishyiramo amafaranga kugira ngo igihe azaba mukuru azashobore kwiga atarinze kukwibaza ngo arabigenza. Créer le compte pour avoir. Haleluya, ni inama nkugiriye. Haleluya. Nawe ushaka kubona promotion ku kazi, fata urupapuro wandike grade ushaka, ushyire muri Bibiliya yawe. Igihe ugiye gusenga, ugiye gusoma ijambo ry'Imana, uti Mana wabonye aho nanditse iyi grade niyo nshaka. Arega ni data tubwira, ndashaka iyi grade. Fata niba ushaka ko wongera salary yawe, uti grade ni nziza ariko nta mafaranga arimo. Fata wandike amafaranga wifuza gufata, nurangiza ufate kagapapuro ujye muri shambo yawe ugashyira ahantu ugakora uti nahangaha nyine uyu mafaranga niyo ushaka ko yinjira muri konti yanjye uri ibyumweru bibiri. Nibyo rero Yakobo kubera kwizera Uwiteka nibyo yakoze. Aragenda ashaka ibiti, arabitema, arabishishura, akuraho uruhu byose, arangije hasigara ibintu by'imisengo, hasigara ihene yose ije gushoka, akarambika twa tugozi, ati mu izina ry'Uwiteka wanzanye ahangaha. Iyi hene yarinze nibyara n'iyindi ikabyara izabyare umusengo, izabyare ikibamba, iyi ntama izabyara intama y'umukara. Nibyo ntegetse. Arategeka kuko ari kumwe n'Uwiteka, kuko icyo yavugaga cyose nguri muri Yesu Kristo, icyo uvuze cyose nicyo kiba, icyo ukoze cyose kiraguhira. Nuko ugomba kubigira mwene data. Amen. Bivuge, bisubiremo. Niba yagusezeranyije akazi ahantu, ujya gutembera, nugera kuri cya kizu wandikiye ugitegereje ko bagusubiza, ugikora uti iki kizu ni icyanjye, ngomba kugikora. Amen. Uti inzu aha niho nzakora, hariya muri biriya biro, kuri iriya etaje, muri ririya dirishya, nzajya ndeba nibona uko naje ngakora ahangaha. Nahangaha nshaka. Arabikora bya bindi birarya. Haleluya, birarya bibabyo. Ijambo ry'Imana riratubwira mu Bagalatiya igice cya 2 umurongo wa 20. Ushobora kuhareba Abagalatiya baravuga ngo nabambagwe na Kristo, ariko ndiho nyamara sije uriho, ahubwo ni Kristo uriho muri iki. Ibyo nkora byose nkiriho mu mubiri bikoreshwa no kwizera umwana uw'Imana, umwami w'Imana wankunze akanyitangira. Nabambanywe na Kristo, ariko ndiho nyamara sije uriho, ahubwo ni Kristo uriho muri iki. Haleluya. Ibyo utegeka si wowe ukivuga, ni Yesu Kristo ubitegeka. Wowe tegeka gusa urebe ngo ibintu birahinduka. Tegeka ngo urebe bya bindi byari bihishe biraje. Tegeka urebe ngo Yesu Kristo yavuze ati ngo niwe uhamagara ikitariho kikariho, nawe bizakubaho, uzategeka ibitariho kubiho. Nahangaha ibyo Yakobo yakoze, akajya gushaka uduti
aradutegereza atujyana ku kibumbiro cy'amatungo, aravuga ati ihene ije aha ngaha igomba kurinda ikima ikabyara za hene navuze. Ibabyo kuko yari ari kumwe n'Uwiteka, ariko Yesu yari ataraza. Nyamara ku gihe cya Yesu aratubwira ati niba warabambanywe nanjye ugapfana nanjye ukazukana nanjye, nawe uri Kristo. Tegeka ibintu byose biragusesekara. Ntutinye, ntugire isoni, ntuvuge ngo ko bitinze. Bizaza kuko Yesu Kristo yabivuze. Amen. Imana ishimwe cyane. Arega ngo bajye kuza kureba, ngo Labani baze kuza kureba, asanga umukumbi w'ihene n'intama za zindi yavuze nizo zisigaye ari nyinshi kurusha izi. Byagenze biti? Wabigenje ute? Sinaje jyenyine, nazanye n'Uwiteka. Amen. Ndakuragirira ariko ndagirana n'Uwiteka. Ndakora ariko gakorana n'Uwiteka. Ibyo nkoze byose Uwiteka ni unyobora. Nuko bimeze. Arumikwa. None abana abahungu bati ntibishoboka. Uriya muntu yaje ari umukene ntacyo yazanye. None ibintu byose bya data arabitwaye. Byagenze bite kugira ngo basezerana na se? Ntabwo bari babizi, ariko na se atangira kureba Yakobo nabi ati uyu mwana uyu munsi bavuze yuko nkuko bavuga nkuko bavuga ngo nyokora makuru, ariko baravuga ngo umwishwa akwishyura impyisi. Haleluya. Ega ati yatwaye ibintu byanjye bya bindi yambwiraga afite. Ati ni magicien. Uriya muntu yakoresheje magi. Nta magi. N'Uwiteka. Iyo uri kumwe n'Uwiteka baravuga ngo uri magicien. Iyo uri kumwe n'Uwiteka baravuga bati ariho ikindi kintu agisha inyuma. Iyo uri kumwe n'Uwiteka abantu barakanda bakibaza bati niki kitubayeho ko tubona uyu muntu dore uko yari ameze yahindutse ati? Nta kintu cyahindutse no gutura muri Yesu. Amen. Autorite yanjye nyikura kuri Yesu. Icyo mvuze kiraba, aho nkoze agahinduka akandi byose bigatuka. Amen. Haleluya. Reka dusome Yohani igice cya ndabibutsa yuko umutwe w'ijambo ari utuye muri Kristo ibyo akoze byose biramuhira. Reka dusome muri Yohani 15 umurongo wa 5 kugeza ku murongo wa 8. Yohani 15 umurongo wa 5 Yohani 14 umurongo wa 5 kugeza ku murongo wa 8. Yohani 14 umurongo wa 5 kugeza ku murongo wa 8. Nijye muzabibu namwe muri amashami. 14 Yes. Nijye muzabibu namwe muri amashami. Uguma muri je nanjye nkaguma muri we, uwo niwe wera imbuto nyinshi, kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Umuntu utaguma muri je ajuguma hanze nk'ishami ryumye, maze bakayateranya bakayajugunya mu muriro agashya. Nimuguma muri je amagambo yanjye akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Ibyo nibyo byubahisha data. Ni uko mwera imbuto nyinshi,
mukaba abigishwa banjye. Haleluya, haleluya. Ntuve ku giti, ntumere nka rya shami rihanyuka rigasigara rirereta rikazumira mu kirere, ukazaza bakaritema bakaritwika. Shaka kutahava, shaka ko wicara muri Yesu. Yesu yaravuga ati nunturamo n'amagambo yanjye akaguturamo, usaba icyo ushaka cyose. Yakobo nta kindi yarushije abandi, yaravuze ati ndi kumwe n'Uwiteka, nzabana n'Uwiteka. Uwiteka yambwiye yuko igihe nikigera azanyereka kandi azangarura kandi azaba yarampaye umugisha, kandi ngo isi yose izahabwa umugisha kubera ye. Nawe nuhama muri Yesu, isi yose izahabwa umugisha kubera wowe. Bakorege mukorana bazahabwa umugisha kubera wowe. Bazajya bakubaza n'iki wakoze. Turashaka gusanga Imana yawe, kugira ngo Imana yawe twasanze ari Imana nziza, ari Imana igukunda, ari Imana ikugirira neza, ari Imana ikora ibitangaza. Natwe turayishaka. Ugiye kwigisha kubera imigisha, kuko udatandukana n'Imana yawe. Uburakari ntukabugire, ntugashake mugenzi wawe yakugikorera ikintu kibi ku kazi ngo nawe ushake kumwitura. Uravuga uti jyewe nicaye muri Yesu, Yesu azandwanira. Yesu c'est ma justice. Yesu niwe umburanira, ntacyo ndwanira, ntacyo niruka inyuma. Nzajya ngenda, imigisha igende iri inyuma yanjye inkurikira, nimpindukira muri ngo wowe singushaka, wowe ndagushaka, komeza unkurikire. Haleluya. Ngicyo icyo turusha, ngicyo Yakobo yarushije abandi bose. Haleluya. Yakobo rero amaze kumva yuko abana sigamo, amaze kureba ko abana sigamo reba nabi, amaze kumva amakuru yababyara b'abahungu bavuga ngo yafashe ibintu byase, aravuga ati igihe cyo gutaha cyageze. Mfite abagore banjye, mfite abana banjye. Yaramaze kugeza ku bana 11, asigaye umwe kugira ngo yeneze 11. Benjamin yari ataravuka. Haleluya. Uravuga ati gatashye. Imana iramubonekera. Umva uko Imana yamubwiye igihe cyo gutaha. Yari yaramubwiye ati nzakurinda. Iyo wabanye n'Imana n'igihe yakigeze cyo gutaha, yakubwira ngo ni utumye ibi byose biya kugira ngo utahe. Iyo biza gukomeza kugira neza, Yakobo yari gukomeza hapa kwa sebukwe. Ariko Imana iramubwira iti ivuruganya ibintu, itonga de problème, kuburyo Yakobo ati ahantu ntibakingunze, reka ntahe njya gucyura umuryango wanjye. Noneho Imana iramubwira iti Uwiteka abwira Yakobo ati subira mu gihugu cy'abasogokuruza muri bene wanyu, nanjye nzabana nawe. Haleluya. Ndakubwira ngo utahe kandi nzabana, sinzakureka. Bene data, kumva ibintu byiza nk'ibi ngibi twaragiza tugasubira inyuma tukajya kwikorera ibyacu. Tegereza. Imana niyitinda ugutegereje izamuye. Icyo ngusaba nuko ukora ikintu ukavuga uti titre y'uyu munsi yari utuye muri Kristo, ibyo akoze byose komeza uture muri Kristo, wowe ukore ibikorwa byiza. Uvuga uti nababwiye niba udafite umwana, genda ufungure konti, uvuga iti iriya konti Mana umfashe kuyishyiramo amafaranga, kuko umwana nzi yuko ugiye kumwumva mbese gushidikanya. Imana avuga ati ukwemera k'uyu muntu, ukwemera k'uyu mugabo, ukwemera k'uyu mugore itumye muha umwana akaza, kandi umwana ateguye uko aziga amashuri. Urashaka promotion, byandike urupapuro ushyire muri Bibiliya yawe usoma mu gitondo na nimugoroba. Iyo ujya kuyisoma uti rero dore yabaruwa nanditse, ndashaka promotion, ndashaka kuba gestionnaire, ndashaka kuba directrice, ndashaka kuba directrice générale. Haleluya. Ndashobora gusaba kuba directrice générale. Joseph yabaye premier ministre bamukuye muri prison, ubona yuko bitashoboka.
nababwiraga wa muntu waje ari injiji atazi ordinateur atazi usibye kureba imeri ye, ariko Imana yaramuzamuye ajira abanganira abanyabwenge. Na Yosefu yagiye kugera igihugu cya muzi yuko za teoreme za geometri inyizi zakozwe n'abana n'abanyegiputa, niko bubatse na nuza na za piramide. Bari abanyabwenge cyane, bari de geni, ariko ubujeni bwabo ntibashobora kugera. Yosefu mwene Yakobo niwe waje Imana iramuha. Nawe Imana ishobora kugukingurira inzugi utigeze utekereza, ikintu kitigeze kibaho, wajya kubona ukabona ni wowe utegeka, ni wowe uyobora. Imana ikaguteza ubwenge, ko nijyaho zateze nzabigezane. Imana izaguha, Imana yaguhaye umwanya izaguha n'ubwenge kandi niyibutaka. Yagukinguriye urugi ngo iyo ikinguye ntawe ushobora gukinga, n'iyo ikinze ntawe ushobora gukinga. Bene data, nimuhindukire, nimuture muri Yesu, maze mugende buke n'Imana, kuko mujya mugira muti nduye muri Yesu nta kishobora. Utinya ahubwo ikigukura muri Yesu aho gutinya icyagukura ku kazi. Tinya ikigukura muri Yesu kuko ariho imbaraga zawe zishingiye. Ntugatinye igishobora gutwara umugisha Imana ikazana undi urenze wa wundi. Tinya igishobora kugutandukanya n'Imana, ugikoze kugira icyo ugeraho, kuko icyo gihe uba ucize intege, kuko icyo gihe ubaye ikivume. Kanguka wicare muri Yesu, kanguka ukorane na Yesu, kanguka utega amatwi umenye ijwi rya Yesu n'itari irya Yesu, maze urebe ngo ibintu byose birabikora.